gahunda yo gushaka waruzi yuko umugabo ucinye mu mugore we aba yikurira umuvuma mu rugo rwe byanyabyo se waragiye utesha umwana umutwe urara majoro umuhamagara hari abasore benshi yirengagije bari banafite n'ubwiza kukurusha ndanabivuge bari bafite n'igihagararo kukurusha ariko kubwo urukundo yagukunze aravuga ati niwe mugabo wanjye ntago byoroshye none se nyuma y'ibi bintu byose biri kukubaho wowe umwanzuro ugiye gufata cyangwa se umwanzuro uri ukumva ukeneye gufata muri wowe cyangwa umwanzuro wumva wafata no uhe kugira ngo nabakunzi bawe babimenye n'abakunzi banyu bagire mbo umwanzuro kobwa we menye ibyurimo ibasibukire shamuzibukire azakugurira agapanaro keza ariko umugore azaba yamugurira igitenge cyiza usigira witwa umugore buri ndaya uri habara ya innocent tuguhaye ikazi kavuye nyirenze reka mfate umurongo muzima nuba ku rugo rwanjye ni byiza ugiye mu rugo rwawe ese ugugo rugo rwawe ni puberi buri muntu wese ajajugunyamo igipapuro ndabizi se ni puberi se buri muntu wese ajajugunyamo imyanda yose nimba ufashe umwanzuro w'uko ngiye gushaka fata umwanzuro na kakavuye kose kari mu mutwe wawe ugakuremo ugakuremo ya cyane ngo sherarampamagaye ubwo ntagaba ari sheri niyo mpamvu nkunde no kubwira umuntu nimba ugiye gushaka umugabo nugende kubwo narambiwe Iyo nitegereje neza nkareba amazi na innocent Iyo nitegereje neza nkareba amazi na innocent Nekereza urugendo rurerure mwagenze Kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much Come to me Come to me Je t'aime trop Nalingo mingwana Manzi na innocent Nukuri ndabashimi Mwahise moneza Nukuri murabibanye Manzi na innocent Songa mbere turabashyigikiye Oh yes nongeye kugwikaza dukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV muri kumwe na Nyashya y'Rwanda rwanya barwakazamura ibyishimo byanyu Rwanda basika mutondo sasa na nimugoroba sasa amatera gakeka cyangwa gasamba ubundi wicare kuri Manzi na Innocent TV wirebera ibyiza tuhanyuza bigiye bitandukanye ngusaba no gukora subscribe nimba utarayikora ndetse nawe uwayikoze sharing ibiganiro byacu kugira ngo birusheho kugenda bigera ahantu kure hashoboka gahunda yacu rero muri uno mwaka no kubaha ibintu byinshi kandi byiza mu gihe gito gishoboka Hey, we kola subscribe gushatuye turushaho kubana neza cyane. Ibiganiro byo nagahoraho uyu munsi noneho. Ni ikiganiro cy'amahoro. Sibyo ra? Nta mirwano. Ya, uyu munsi nta mirwano, nta miserero, ntaki. Murabona umuntu kuri screen zanyu. Ushobora kwibaza ngo ninde wenda nimba utamuzi araza kubibwira we shira amatsiko turamuhereza ikaze atangire yibwira abakunzi ba Manzi na Innocent TV tudatinze rero tuguhaye ikaze murakoze cyane ya umeze fresh Ah, meze neza nibyimise. Neza cyane. Mikubona duseka imbere twararangiye. Wapi nta guseka imbere inyuma imbere mwararangiye cyangwa se inyuma urasa neza. Urakoze cyane. Urasa neza cyane biragaragara ko usa neza cyane. Abantu rero bafite amatsiko yo kumenya ngo urinde ukora iki ese kucyuje hano kuri Manzi na Innocent. Bye bazo byose mana yanjye. Ya. Kwa Innocent kuba tanzi. Aha. Ndumudamu umwana umwe w'umuhungu n'umugabo n'umugabo umwe umugabo umwe yego umugabo umwe rudende muri no minsi biragoye kubona umugabo cyangwa se umudamu ufite umugabo umwe ahubwo biragoye kumva umugabo afite umudamu umwe kuki wumva ko se bitagoye kuba umudamu yaba afite umugabo umwe ubwo icyo gihe ntago uri umudamu ehe uri iki niko kazi gukora imunsi ndi kumwe na Kamana ejo nagiye na kwa Jamare ejo nagiye kwa Eric niko kazi ntago icyo gihe uri umudamu nawe si ibyo bintu ntago biriho mbo nina mama ngo reka kubyita igita ngo uri umudamu umudamu n'umudamu w'umugabo umwe nurundi rubana imana yabahaye urubyaro ariko biragoye kumva umugabo avuga ngo mfite umugore umwe eha biragoranye noneho se buriya umudamu cyangwa se umuntu witwa ko yubatse
ariko afite umugabo urenze umwe uwo muntu twamwita iki naga bari umugabo naga bari umudamu abari iki abari tujye tuvuga amazina muntu ibintu mu mazina yabo amazina yabyo nago wavuga ko ari umudamu ubwo abari indaye abari indaye yego aha noneho ubwo ngubwo umugabo umugabo we rero harukuna imana yaturemye itandukano ry'umugore n'umugabo ehe umugabo ashobora kuba afite umugore wakunda mu rugo umubyarira abana ariko ka kageso kirari ehe kamunani kabananiye yavuga aba afite abandi ku ruhande ehe ugasanga nimba akorera ibyumba afite umudamu w'isezerano ehe ariko aho hanakorana afite kwaje kwaje ndi muntu nawe gutyo none se abagore mwebwe ntago ako kageso mukagira kuki wabifata ukabishiburira kuki kubagabo gusa biragoye cyane mpavu nakubwiye ngo ntago navuga ko ari umugabo wanjye ya mvuga ko ari umugabo wanjye ariko twasezeranye ya bizwi na mama bizwi n'umuryango ehe ariko iyo arundi ku ruhande iyo nihabara cyangwa ushoreke inshoreke ya cyangwa ari umugabo wawe nawe wa mugabo nago waba ari umugore wawe ehe nawe wa mugore unabimenye wa mukobwa unabimenye ugihe uzabumenyanye n'umugabo uwo mugabo bizi ko yubatse uri indaye uri gusenya urugo rw'abandi mbere yuko twinjira mu kiganiro neza ndagira ngo ubanze ugire ikintu mwirira abagore baca inyuma abagabo babo ndetse ugire n'ikintu mwirira abagabo bana niwe ni ngimwe niko navuga bahora bari hariha mu bandi gira ikintu bambwirira mere kuruha ku mugore ya era ku mugore uriya iyo ufashe umwanzuro wo kuvuga ngo ngiye kubaka ya hari kategori uburenze hari ibintu byinshi uba wirengagije yaha kuko nimba uri umukobwa wumva udashaka niba singunda no gushyira umuntu kuri pressure ngo kudashaka nimba we bitakurimo ntago bikurimo ariko wa mukobwa we nimba ufashe umwanzuro ngo ndabona iki cyiciro cy'akavuyo nyirenze reka mfate umurongo muzima nuba ku rugo rwanjye ni byiza ugiye mu rugo rwawe ese ugo rugo rwawe ni puberi buri muntu wese ajajugunyamo igipapuro ndabizi se ni puberi se buri muntu wese azajugunyamo imyanda yose nimba ufashe umwanzuro w'uko ngiye gushaka fata umwanzuro na kakavuye kose kari mu mutwe wawe ugakuremo ugakuremo ya cyangwa ngo sheraramamagaye ubwo ntago abari sheri niyo mpamvu nkunda no kubwira umuntu nimba ugiye gushaka umugabo nugende kubwo narambiwe genda kubw'urukundo ya nugende kubwo mvuze ngo hari abatipe hari umutipe utereta umusista yamubwira ngo agiye gushaka urugo ngo tujye waretse tukabana umusista akaba ati nyarango ndabipanga kuko umuhungu yisetinzemo yuko nshaka umugore akaba agiye asitaye ku musista wari uvuye kwihahira dodo ati wambabariye ko nkukunze umusista ati nta kibazo ejo ati waze tukajya mu rugo umusista nta no kuzuyaza agahita agenda saza umusore wa musore nawe umukobwa ujyanye sumuzi ni hahandi usanga kandi wa musista watoraguye mu muhanda yari ifite iyundi mwana akunda wamugeza mu rugo kagatima kakanga nimba mwafashe gahunda wa mukobwa na wa muhungu we mbafashe gahunda yo kubana mubane mubikuye ku mutima cyane ntago ari ukurangiza umuhango ibi bintu tubijyamo ngo urugo ntago ari paradiso nimba nawe uri n'umusore mu rugo ntago ari paradiso ni hahandi ugerayo watangira kubona umugabo ari ubundi yazaga kugusura ari umusore ugasanga amarage atabishaka kuko ati bebi nahaze navuye mu rugo ndiye umusista akaza ati bebi ni ukuri ngiye kurya byarananiye twajyamo ugasanga ndabitera ngiye nkunda kurya cyane ugasanga ndabitera ewani byatari nibigeraho ngaho uzahita ubona yuko wayobye utangira ujye gushaka twatwana usanga wa musista yazaga yiteye makeup nujya mu rugo kubera ko azi yuko yakubonye n'abakiteye bitubona rwabayiru kubera iki ntago wamukunze kubwo urukundo ahubwo wamukunze ku kindi kintu ushaka mwese muhura muri ari muri business mugasanga ni hahandi ngo ziri gusenyuka divorce ngiye nakunze nyashya mukurikiyeho mu ikofi sanze ikofi yijegera agakweto yazaga kuneretana yari yagatiye agakrovate yanigije yari yagatiye ngeze mu rugo nsanga aryama ku ikarito karabaye tugahita umukatira byihuse direct nta kurebaho ntacyo nibuze kunereta va unerete nyashya jana nuzuje kuza nyigiryo beka
nje nanubwo nciri rubanza ndumukobwa ndashaka kuba ahantu heza niba ubabaraje bambwiye ngo kwe kiwose utahishakira niwo muco dufite mu Rwanda cyane he nimba ko kunanashatse umugabo mfite akazi ni byiza ya ariko se nzashaka umugabo udakora ibibaho nano rari buja kunereta uja ku ikofi yaje dusohoka ngugurira akantu ndaje nsangura isakintu kwiyemera ni kubi hari gihe twibeshya ko dukunda umuntu ariko tutamukunze hari cyo tumukunda niyo mpamvu uzagira mu rugo rero nusanga bikabaye uzeto hamagara wa mu ex wawe tumubwira ati bimeze bite ibyo akwakira vuba nabona baba besto kabyarawe umu besto wawe yakundi gute uri umukobwa cyangwa uri mama ufite umu besto w'umusore ufite umu besto w'umusore baba aba mama nyine ubusanga bafite utu besto twatwana aho ngaho ni besto wanje ni besto wawe gute araguhiye nama nihe araguhiye nama yo kubaka urugo rwa ni hahandi uzasanga waba washwanye n'umugabo wawe wamubwiye ati basi mara gahinda ati vayo ngakuma aka kakumara nyine nye byanyabye akora mu nganza aka kakumara neza nawe wa mugabo we nimufashe gahunda yo gushaka umuso wafashe gahunda yo gushaka waruzi yuko umugabo ucinye mu mugore we aba yikorera umuvuma mu rugo rwe byanyabyo se waragiye utesha umwana umutwe yego urara amajoro umuhamagara hari abasore benshi yirengagije bari banafite n'ubwiza kukurusha nanabivuge bari bafite n'igihagararo kukurusha ariko kubwo urukundo yagukunze aravuga ati niwe mugabo wanjye aremeye umushyize mu mago wasanze ari umukobwa ntago wasanze amabere yaraguye akubyariye umwana si yamuzanye aho ntago agiye kumusaba mufite yamuzanye ageze aho ngahi wawe yego ngo urabona yabanye urundi rundo barakonyereza amaraso yawe ya ntago wasanze ari umugore ngo urabona yabaye urundi rundo eske uwo ngugiye gusanga we mama da ni icyuki ninza baratonoye akabera karashinze ntago kazagwa nimba wafashe umwanzuro wo gushaka umugore ufata ufashe ariko nimba ugifite akajaga kwirwa wirukanga mu majipo no mu biki pansi ugenda ubyigaraguremo urabikoza gutesha umutwe umudamu w'abandi ngo abagabo bo mwino minsi ngo babaye bahundira ishinze yeee umugore w'amabere amaze kugwa ngo bita birangira ngo ntaba kimubona nk'umuntu aba ari konsa umwana ese buri reka mbabwire twicare nubwo nibaza nifitiye baraje bavuga turica n'ibyo wa byarakunze kutugira inama ariko bajya bavuga ngo nukuyaga tuyagana ni njyewe iryo bere ndiziritse umwana ngamusiga hariya agapuderi ngagakubita agasatsi ngakaminura izo ngutanga zishyira hasi cyangwa nkanazambara da yego mbese buriya umuntu kare wicupiza n'abasore barabyindime benshi byashi cyane benshi ahubwo nukwiyubahisha kuko twabaye abadamu nawe mugabo yubahishe unyurwe n'umugore wawe kuko wamukunze ari umukobwa nawe wamukunze cyo kandi se basi wamukunze ni kandi niwe waramukunze amabere yarabaye nk'aya mama waba ari niyo waba waramukundiye ariko hari n'abagore badashaka gusaza ngo basige bafata abana babo bakanga kubonsa amabere yabatagwa ngo bakajya babakamira mu tuntu tw'utubebero ngo twuducyabo bantu nabo gira ikintu babwira mu mubyeyi ngo akabaye icwende nikoga yego nge ntabwo tuzaba twarahuriye ndisray ehe ewan murameze utyi akenda kadutse nde nakanje amavuta atumagaho kwanjye gahora kanyerera nakanje igituma ibere ryanjye ritagwa bibarizwe iwanjye yego urankunze twahure muri kadrake ndi umuntu wo gusunda n'ibyo bajya kubyina yego mbwire ngo uzangeza mu rugo nimba ndo kubaka nzubaka n'uwo mwana mwose kuko ndi proud yabyo niyo mpamvu avuga ngo nimba ugiye gushaka umukobwa mubanze muganire cyane ese ukunda abana ehe nakubwira ati ndaba ukunda konsa se ehe muganire kuko muri gupanga imishinga yo kubana kuko ntago twese dushaka dushaka kubyara ikintu tucyumvikaneho hari ushaka ashaka kwiryohereza n'umugabo we ku mazi ndiyo inkoko iryoshye ndiyo ahantu hose ari ugutwika hari n'abashakana bashaka kubyara bakororoka neza
hari gihe yego hari gihe mubana imana niba huru byaro uri rakira kito wowe urazana ibyo ndabyaye ngo mbifure ntimavu muganire mbere yo kubana yuko byara cyane eh mboneraho no kubwira abakobwa mana umukobwa ujya kubambara ku mugabo wifitiye umugore yego ngubwize ukuri niyo wansengera urugo sazigera kugira umwana umugore wa kabiri niyo yaguhata keya akakugurira amavuta meza utwenda twadutse n'udukino duki sazigera kugira umwana umugore wa kabiri ya umugore wa mbere n'uwa mbere ni rwo rukundo rwe nubwo amucunyuma naga mucunyuma ko kamwanze ni ryaraha niyo wakitora toza yega zagusohokana neza nibyo ariko numara gucupira umaze kubibyakata zakujugunya tora gurundi ariko mutima wari hariya mu rugo amushyira ibyo kurya umugore yatambuka akagenda avuga yuko ari umugore cyane wowe uri iki uri habara yeja bibaye byiza rero mu cyubahiro cyawe wa mukobwa we yego iyubaho ubwawe niyo wanakundana gye naravuze nyiri umukobwa nene narahiye yuko namugabo uzigera uza kunereta rikareka ngundane n'umusore dukora ibyo dukora ingaruka ziruva nako menye ko ari umusore cyane umugabo w'umugore uzo muvuma abari yose umugabo w'umugore muravugana kumanywa agenda ari ruhande rw'umugore we muri burarane ubwo rero ngugiye inama wa mukobwa we menye ibyo urimo ibasibukire shamuzibukire azakugurira agapanaro keza ariko umugore azaba yamugurira igitenge cyiza usigira witwa umugore buri ndaya uri habara ya innocent tuguhaye ikazi twanjye kuguha ikazi yakunga ko karagaciyemo ariko nyine abo wabwiye bumvishe sibyo abo wabwiye bumvishe burya ngo abwirwa benshi akumvwa na beneyo ya tuguhaye ikazi rero kuri Manzi na Innocent TV sibyo umaze iminsi uri mu bibazo bitandukanye sibyo kamem umugabo wawe barabona ibintu arimo bitagwesheje icyubahiro ndetse bidahesheje no muryango wawe icyubahiro mikrofone yazimye nimba mikrofone yazimye rero fata fatigi bacyongiyo nari ndimo nkubwira ngo umugabo wawe ari mu bintu bitagwesheje agaciro ndetse bidahesheje na famiye yawe agaciro ariko umuntu yakibaza ngo se mbere yuko uri umugabo wawe ajya muri birabintu we iyo wamurebaga wabonaga hari ibimenyetso afite benshi baribaza ngo ni umutinganyi abandi ngo se ngo yaba ari amapranka wowe ni ukwiye kuri kwawe gira ukuruhereza abakunzi ba Manzi na Innocent TV bo uravuze ngo dukundana bwa mbere ngo byari wabonaga misura y'ubutinganyi ntago nangiye nza kubona misura y'ubutinganyi ntago mba aba yarabaye umutinganyi nta n'umwe mba naranamukunze ikintu cyatumye amera kuriya nanjye sinyizi ntanjye ubwanjye ndabireba bikanshobera kuko dukundana nago yari umutinganyi ntanubwo nanabimurebaga ngo bimugaragareho pe kuko nanjye yonza ko ari umutinganyi nago mba narakundanye nawe ibarimo nimba ari za karandezi wabo nimba ari imyangaro nimba ari abadayimoni nimba ari iki nanjye sinzi ibyo ari byo ibiri kumubaho nanjye mva ni amasengesho ya ubwo duherukana twari turimo tumushaka ngo tumusubize mu rugo tugeze ahantu yabaga dusanga agiye mu gihugu cy'u Burundi kugira ngo warabibonye byose byatubaye warabibonye si byo mara abantu ese nyuma yaho agendeye umwari mwavugana n'umusore ayo yagututse nguke nabona umurangi yarayiborotse n'ikimenyimenyi ndamuhamagara wapi mfa ahubwo mbwira wowe basi mbora navugana ese kuva cyagenza hano nkahamagara nkakomanga twamuhamagara ati mujye mumenya ibyanyu simunshinzwe nahise mvuga ati Imana reka njye gusenga ndamuhamagara wapi fubona igasimbuka nuko nyine nuko bimeze umuntu yakibaza ngo nyuma ibi biri kuba sibyo umugabo wawe ntahari nagatogo
na nurufanje ndi mvanje nubwo imvanje yahenze ariko ntago byoroshye pe kwa kundi nyine no gutera imibare mibare wabona ivuyemo ukavuga mena wabona itanavuyemo ukituriza nyine ibyo Imana ukabona umwana arariye na haleluya wabona kandi ukamubwira ati kajuhora umujijisha ntago byoroshye nyine nawe abe na gakeye ariko nge hari ikindi kibazo nakibaza nka famiye yawe by'umwihariko iyibonye warashakanye n'umuntu nkuriya bakubwira ngo iki mbo barananyinyiga ngo mve mu rugo nsubiri wacu uko bo barayamanitse bavuze ko iyo nta mugabo murimo ari ukubona umuntu agenda gusa nageze aho ngaho ndicara ndavuga ati rero urwo nta rukundo rwaba rurimo kuba umugabo ageze mu majye namujugunya byabimeze ngo ha handi mugeraho rukomeye mukirukanga cyangwa mwese mwanyagirwa ati nge nanyagiye kubarusha kandi mwese mwanyagiye mu mvura imwe nibwo nahise mvuga ati reka mame hamwe nsenge nshikame ndebe yuko base hari ikintu Imana yakora umugabo wanjye ngamufasha mari ndi kumureba ndaho hafi kuko urumva nyine mu rugo niba bari kumunyangisha kuko urukundo mukunda no kuha icyubahiro cy'umwana wanjye ntago byoroshye none se nyuma y'ibi bintu byose biri kukubaho wowe umwanzuro ugiye gufata cyangwa se umwanzuro uri ukumva ukeneye gufata muri wowe cyangwa umwanzuro wumva wafata no uhe kugira ngo nabakunzi bawe babimenye n'abakunzi banyu bagire mbo umwanzuro sinafata umwanzuro kugira ngo ndeke umugabo njye umuntu yagihumeka nizera yuko ibintu byose ari ikibazo cy'igihe yes ibintu byose bizakemuka cyambere no gusaba abantu bakamfasha gusenga kuko birakomeye pe hari n'igihe nicara natera n'amasengesho umva sari no kuzamuka bitewe na stress ubukene kumva n'ibintu bigoye n'ukuri kw'Imana afite basari n'abafite n'uko banafasha kuko nago byoroshye n'ukuri kandi nago na none umugabo wanjye namushugunya no guhama ngerageza kuko nanone nimba famiye yaramujugunye n'inshuti n'abadimwe baramujugunye ngiye basigaranye ngomba kumwirukaho paka igihe Imana ikoreye inzira imbaraga zayiciye inzira zayo areba ko basi ari ukuntu byagenda nimba ari binansaba no kumuvuza ngamuvuza ariko umugabo wanjye ngabona yongeye akaba umugabo muzima muri karitsiye bagufata bate iyo babona ufite umugabo umeze kuriya yabona umugabo wayeyerwa yirukanka imihanda mu majipo muri karitsiye bagufata bate se wubasha kwiyadabuta gute muri karitsiye mbo nabaye iciro ry'imigani nta jambo mbafite mu rugo muri karitsiye gusa ngiyewe nyine ndi umuntu wakira ibintu byose bije vuba ntago njya ninda ku bintu bibaye nimba ngize imarangabura n'icyo gihumbi cyo guhaha nzanya yanjye mibyuma nsubiri wanjye kuko n'ubundi gihe sinkundaga kunguka abadamu cyangwa akabagore nimba ndi wanjye nimba ngiye kuvoma mbese ibintu nahana gutya abamvuga baramvuga bakavugira mu matamatama ati nguri ya wa mugore wagwishije ishyano ariko simba subiza ndaceceka nkikomereza mu byanjye buriya ngo ururimi rwoshywa n'urundi kuko ngiye kuvuga nanone byaba ari ikindi kibazo ya tukwenda kugana ku musozo w'iki kiganiro cyacu ndagira ngo mu byukuri nimba hari ikintu wasaba abantu badukurikiranye cyangwa se nimba hari ubufasha wumva wabasaba ubasabe nta kibazo nta kintu bitwaye mbo nuko hari igihe umuntu avuga ko ngo muba mwaje gusaba kuri YouTube ntago tuba twaje gusaba mu byukuri kuko umuntu n'umutima wawe ni nkuko twanahurira no mu muhanda utananzi ukavuga ati Innocent fata igihombo ugura amata hariya hano ntago tuba twaje gusaba muntu abimenye kuko ari ugusaba nagenze nza mbivuga neza nkabivuga ati mumfashe meze nabi sinje gusaba umutima w'umuntu kugira neza k'umuntu ubushake bw'umuntu icya mbere ni amasengesho nkeneye amasengesho kubera umugabo wanjye ageze ahaga n'ubundi bufasha bwose bugiye butandukanye wabona ni nomero yanjye ni 07/24/87/256 ndakeka ziri no kuri screen aho ngaho yamamagara akangira inama kuko ni inama ziba zikenewe tukayagirana byamfasha nkareka kwiheba njyenyine yeah.
Exact. Murakoze cyane. Amasengesho nyarundanye, nyarundanye, nyarundanye. Harijya azavamo ikintu gikomeye. Ndagushimye Mana nziza, ndagushimye, ndaguhimbaje, ngushimiye ineza uhora ugira, ngushimiye kuri umukozi w'umuhanga, wandinze, wandengeye, wandindiye data mwiza aho nagiye hatandukanye, wandindiye n'umuvandimwe wanjye nasanze aha ngaha, ni ukuri ko Imana uri Imana nziza, uri igitare cy'amahanga, ukomeje no kundindira imiryango yanjye, ukomeje no kundindira umugabo wanjye aho agenda yangara mu muhanda. Ndabizi yuko nubwo akora ibitemewe n'amaso yawe, ndabizi yuko nubwo akora ibidashaka ibidakorwa mu bugingo bwawe. Ndakwinginze cyane kugira ngo ugende umurambureho ibiganza, ugutumyeho nk'umudamu we, ndabizi ko abadamu ujya ubumva. Niyo mpamvu nkwinginze cyane kugira ngo umugabo wanjye umuhindure mu izina rya Yesu. Bisabye nize ko kuri Imana nzima. Amen. Yesu urakoze cyane. Reka nawe tugushimire cyane wowe wadukurikiranye kuri Imana nzima Santo cyane muri kumwe na Nyashya rwandwanya abamaka. Imana.